Nyuma yuko avuzweho kwaka ruswa y'igitsina akaba akurikiranywe icyaha ku bakozi yari ahagarariye yakoreshaga muri sosiyete ya Hayiseke Sio Limited mu bitaro bya Gisenyi mu karere ka Rubavu. Umugore witwa Nikuze Josiane avuga ko umugabo we ari uyu ufunzwe witwa Byarimana Emmanuel yari amaze amezi arenga ane igitsina cyo kidafata umurego, agasanga kuba umugabo yari afite iki kibazo yararenganye. Umugabo wanjye ni ufunzwe witwa Imana Emmanuel cyane impungenge. Je nabibonye bavuga ngo icyari kuziranira ruswa y'igitsina. Ariko mu byukuri ni nge waje mbere yabo ndetse no hanze hari nabandi, ndetse hari nabandi ba sécurité benshi bagiye twinjiriye rimwe. Byane ikibazo ndavuga se umuntu gute ashobora kuba yagambanirwa icyaki kaba cyamufata? Yagambaniwe na supervisor we. Kuko nubundi mu buzima busanzwe ntago bumvikanaga, wasangaga bari gutukana akamubwira ati nigihe te nabigeze kugirana ikibazo superviseri amara iminsi itatu ari kumuhiga afite icyuma amuhiga ku maposta undagiru akajya agira ubwoba bwo kuba yamanuka. Twagira ntago uko akunda umugabo nyine ashuko we ntago byakundaga. Yesu ubwo si uburwayi se? Oya hanze nabyo nzi ubwo burwayi yarabufite. Nibyo byari bigiye kumara amezi ane. Ibyo nyine icyo kibazo yari afite cyo. Icyo kibazo yari amaze nyine cyo kudashyuka. Ubwo Josiane avuga ko yabanje no gushwana n'umugabo we bapfuye kuba ntacyo yamumariraga mu buriri, bigera n'igihe bajya mu baganga ba Kinyarwanda abagira inama yo kujya kwa muganga bakareba uburwayi afite. Icyo nacyo ni ikindi kibazo. Nime gisobanura. Umugabo wanjye afite mbese yari muzima mbere jiste nk'umugore n'umugabo nyine nta kibazo mbonaho nta kibazo. Bigera naho bamwe bagiye bavuga ibigambo ati narahukanye nagize ute manza no kuva mu rugo mba ngiye mu rugo ndangije ndongera ndavuga ibi bintu byatewe n'ibisobanuro. Njye namanje kuva mu rugo dushwana mbona afite ubwo burwayi, njye nkagira ngo ni kwa kunda abagabo basa nkaho bajya mu bandi bagore yagera mu rugo rwe bikanga. Ubwo ndangije niko kuyita mfata umwanzuro ndavuga ati umuntu dushobora kujya mu Kinyarwanda bakambwira ikibazo yaba afite. Nibwo twagiye kwa muganga, umuganga w'umu Kinyarwanda aravuga ati tuzahure na dokteri kuko hari ukuntu umugabo arwara indwara akarwara amibe ikaba yamukona kubera icyo kibazo. Nibwo nanjye nicaye ndatuza ndavuga ati reka dushaka amafaranga ajye guhura na dokteri hama nyuma atuzaje kwa muganga. Nibwo nahise numva abo bagore nyine bavuze ati ngo yaragiye kumufata ku ngufu cyakoze yayise anyaruka bwa mbere ninge yamanje kubwira ikibazo kimubayeho. Kuko nge nani nzi ikibazo umugabo wanjye afite ntabwo nigeze ntera amahane cyangwa ngo binjyane kuri. Naravuze uko bisa kose leta nabona abantu bazamurenganura. Yemeza yuko umugabo we bamwandikishije inzandiko ku ngufu kuko atibaza uburyo umugabo muzima yakwiyandikira ko yasambanyije umuntu. Urupapuro baruciye bakwandikishije kwari ukugutera ubwoba utazongera. SMS ndayifite. Reka yesi nibo bamwambitse ubusa kubera yuwe yarwanye ahatiriza uwo musoroviye kuko bari abagabo batatu n'umusekirite wa gatatu n'uwo mukobwa wari urimo bose urumva bari bageze kuri batanu. Kuko ntabwo umugabo muzima ufite ubwenge yakwandika kandi aziko yandike ngo bamfashe ndi gusambana kandi ntatera bwo bari muri hejuru nta mbundi muri hejuru nk'uko byari bikozwe. Uyu mudamu witwa Nikuze Josiane asaba ko inzego zirebana n'iki kibazo zajya gupimisha umugabo we kwa muganga. Uyu mugabo we witwa Habimana Emmanuel maze bakamenya ukuri kuko igitsina cye kimaze imitsi kidafata umurego. Nanone nubwo uyu mudamu witwa Josiane avuga ko uyu Habyarimana Emmanuel ari umugabo we ntabwo basezeranye imbere y'amategeko ariko bakaba bafitanye umwana ufite imyaka ine ni mu gihe bamaranye imyaka itanu babana. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu.
yitwa Mukeshimana w'amahoro akaba umpfakazi kuri nyakwigendera rutagengwa Theoneste wari umusirikare. Aravuga ko nyuma y'aho umugabo we atabarukiye kuri uwo mugabo witwa rutagengwa Theoneste wari inshuti y'umugabo we, aravuga ko ari mu kumuguza isambu ye ndetse akabara nabatwaye icyangombwa cy'ubutaka. Ibintu avuga ko ashyigikiweho na bamwe bayobozi bitewe n'uko uyu mugabo ashyira imbere mu gutanga ruswa nk'uko aha abisobanura. Nakoreye ihohoterwa ryo kwamburwa umutungo w'ubutaka n'inzu, nkaba ndi kuzererana n'abana. Uwabinyambuye bamwita Jean Bosco Hita Yezu, yitwaje icyo ari cyo muri Nyobozi. Ni umukuru w'abamotari mu karere ka Ngoma, akaba perezida w'abacitse ku icumu, ariyo mpamvu yitwaje icyo ari cyo muri Nyobozi, sinkemurirwa ikibazo. Nambuwe umutungo w'ubutaka n'inzu mbamo, niho umugabo yansize n'abana babiri. Ntabwo twasezeranye byemewe n'amategeko. Na kibazo cyanjye nakigejeje mu buyobozi bw'ibanze uko bukurikirana. Ubuyobozi bw'ibanze ntabwo bwamfashije kuko naragendaga nkaburana na Nyobozi aho kugira ngo mburane n'umuturage ndega. Ubuyobozi bw'ibanze mburangije nagiye mu rwego rwa gisirikare kuko umugabo wanjye yari umusirikare. Urwego rwa gisirikare bashyizeho pressure umuyobozi w'umurenge baze kunkemurira ikibazo. Umuyobozi w'umurenge koko yaraje ankemurira ikibazo mburana n'uwo ndega ndamutsinda, ariko umuyobozi w'umurenge anyima inyandiko mvugo ibigaragaza. Abasirikare bamaze kwimuka, umuyobozi w'umurenge yategetse umudugudu wa Kabimba winjira mu mudugudu wa Karenge ari uza gushinga imbago mw'iyo sambu umugabo yansigiye. Bayigabanya abana batandatu ntazi, ariko babiri banjye ndabemera n'abandi babiri ba mukeba wanjye ndabemera, abandi ntago mbazi. Ubwo isambu imwe yagabanyijwe gatandatu, indi sambu yagabanyijwe inshuro icyenda, hajemo na ba nyirasenge w'umugabo wanjye kuko amasambu n'abiri. Ubwo narakomeje njya mu buyobozi bw'ibanze ntibwamfasha, ngera ubwo mpamagara nimero yo ku rwego rw'igihugu iherwa na 305-19, bategeka akarere ka Ngoma ko kagomba kunkemurira ikibazo. Akarere ka Ngoma kamanukanye n'umuyobozi wa maje ime Iberi n'umushinzwe imiyoborere myiza mu karere, ntabwo nibuka izina rye, na meya umuyobozi w'akarere n'umurenge n'akagari na eta sivile mu murenge baza kunkemurira ikibazo. Bagaragaje yuko iyo sambu niba hari imyaka irimo nahinze nkwiye gusarura nkayikuramo, n'abandi bakodesheje kuko abo bagabanyijwe ubwo butaka babuhawe barakodesheje ngo nabo ntibazasubiremo, ngo nzajye gupimisha ADN kubera ko abana banjye atarabanya kwigendera. Bagaragaza ko n'abana batari mu bitabo by'indangamimerere bitewe n'uko nahoraga mbarega ko umurenge wansibiye abana mu bitabo by'irangamimerere. Iyo nyandiko barayikoze iteye ityo ntibayima. Kugira ngo nyibone, nayibonye hashize amezi atatu, nafashijwe n'ushinzwe imiyoborere myiza uwo bita Frimini mu karere kugira ngo iyo nyandiko nyibone. Nayibonye bingoye. Umurenge nkurega ko wankuriye abana mu irangamimerere witwaje ngo sinasezeranye, kandi nzi ko umugore ubana n'umugabo nubwo baba badasezeranye umugabo afite uburenganzira bwo kwandika abana mu irangamimerere ye. Ntabwo bimwanditseho, byanditse kuri rutagengwa Theoneste ariwe mugabo wanjye. Bitewe n'uwo ndega icyari cyo muri Nyobozi mbona ariyo mpamvu kuko arangura, nageze n'ubwo uwo ndega murega ruswa y'ibihumbi 300 yahaye meya w'akarere ka Ngoma ari nayo intandaro yaturutse yo kwimwa serivisi nk'umunyarwanda. Ndifuza yuko nasubizwa uwo mutungo nambuwe kubera ko n'uwo mukeba wanjye. Ku murongo wa telefone Nyamutera Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kazo yavuze ko uyu mugore atemera abandi bana n'abandi bagore ba nyakwigendera, ariko ibyerekeye umugabo uvugwamo kugwatira ibyangombwa by'umutungo wa nyakwigendera Theoneste we arabihakana. Icyo kibazo kirazo cya Mukeshimana kuko yari umugore w'umugabo witwa Rutagengwa, yari yasuye mu kagari ka Karama nk'uko yabivuze.
umuzamu twaramusuye atubwiye ikibazo turagirana turi ku imiterere y'icyo kibazo kuko mfitanye abana babiri kandi yitabye Imana ariko ntabwo banasezeranye mu rwego rw'amategeko ubwo rero ajya gupfa yamusize muri iyo nzu mu nzu yari yarubatse rutagengwa marezoma azana ikibazo ndetse haza kuza n'abandi bagore bandi babiri babyaranye na rutagengwa hari uwo bamuhanga hari n'uwo banyamagabe bose baje imiryango abana bemera maze kwemera tubabwira ko kugira ngo bazazungure ku mutungo bose urumva nta n'umwe wasezeranye na rutagengwa ko ari batatu uyu mugabo Hitayezu Jean Bosco muri umuryango we ni muntu ki Umuhitayezu yari inshuti y'umuryango ntabwo ari namuramu yari inshuti y'umuryango we yagaragazaga ko anamutoteza ariko mu by'ukuri tumaze kugenzura tugezeho n'inzego zegere hariya ndetse n'iz'umurenge n'iz'akarere n'iz'umutekano twasanze mu by'ukuri nta shingiro bifite twasanze bidafatika kuba babitse icyangombwa cy'ubutaka cy'umuryango ho bihurira he na ayo makuru yo ntabwo nyazi umuntu yakurikirana ku ruhande rw'akarere ka Ngoma mu gushaka kumenya byinshi kuri iki kibazo nyuma y'uko Uwamahoro avuga ko hari ruswa y'ibihumbi 300 yatanzwe ku karere ka Ngoma itanzwe na Hitayezu Jean Bosco ku murongo wa telefone nambaje Afrodisi umuyobozi w'akarere ka Ngoma tumaze kumenyesha imiterere y'ikibazo yitabye telefone ntiyavuga ndumye ku Robitienne nifuza kubaza ku kibazo gore witwa Uwamahoro Mukeshimana uvuga ko kuriganywa isambuye hamwe n'umugabo witwa Theoneste Kikyozo avuga yuko mukizi kandi ko hari Hello Hello Uyu muturage Mukeshimana w'amahoro akomeza avuga kuri zimwe mu ngaruka ari guhura nazo kuri ubu nko kubura ubutabera kuva mu nzego z'ibanze kugera ku karere bitewe n'imiterere y'ikibazo cye ndetse akanagaragazwa na ruswa iri gutangamo hagati y'uyu umuhuguzi sambu n'ubuyobozi ndetse akaba yarabaye gicibwa ndetse akaba nasaba n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kazo kuba bwamuterera kashe ku byangombwa ngo abone uko agana inkiko aregamo uyu Hitayezu Jean Bosco turacyakomeza gukurikirana ubwo akarere ka Ngoma kagira icyo gatanga kuri iki kibazo cy'uyu Uwamahoro Mukeshimana tukaba tuzabigaruka amakuru yacu ataha Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Ngoma